zitabaye u Rwanda zidatinya, uwo ni umurage wa Rukabu. Abakunda u Rwanda nitwe bitangwaho, imihigo imaze gukomera, inkotanyi bati twararakaye, inzira yaroni irazigura, ku manywa y'ihangu bari bambutse. N'ishyaka hari nawe dukesha iyi ntambwe ye, ubwo anyanyagiraga biro ati hore Rwanda mperuka ndi bebi. Abitabiriye kwica inkotanyi, abahungu babakinaga kino, babasanganiza imyambi y'ingobe, inkuru mbitaha